Urabona umunyamasomo Ari mu bikiza. Ibyo se birakureba? Aho inkandagira bitabo zijya zimenya. Kagara afite nk'amezi 5 yari amezi 5. Njyewe ni ukuvuga ngo reka nze. Ariko se k'abagore bajyaga bavuga ngo ndabyibushye cyane nta kantu mfite, Kagara wowe ufite ikira? Agaki? Nyine byerekeranye n'iki n'iki uwo washaka. Iki n'iki ni ibiki? Iki. Ndakubona ndakubona. Ariko amacye nawe wagufunga. Umfungira iki? Wenda wagufunga nk'umwaka. Nakoze iki? Urumva ikintu abantu bifuriza abandi? Oya, ntabwo mbikwifurije, mba nkugiriye neza. Hari niho bazanaguhamba warabimenye. Ariko kuki wifuriza abantu ibintu bibi gusa? Ntabwo mbikwifurije mani. Ese ntuzapfa? Nose kuki batahaguhamba? Isombe yagura make. Imwe ya myumbati ya boro bya gitamisi. Atize yabaha. Uyu ntiyaba umukarani. Ubuse wamuba? Banire ugera mu mukarani mfite ibitugu. Mwiruka yambwiye ko nta hantu nzigeze. Nani nawe ntaho yigejeje. Yabwigaga n'icyo ushaka kugera. Ndabizi wenda naho nagombaga gupozinga. Tizanya turazibona. Kowe kora subscribe ugiye kujya ubona ibiganiro hano kuri Kigali News Channel. Sibyo rata? Niyo gahunda mwana. Kagara nawe ikibazo dufite. Kukubona kuko ukora muri weekend. Nyine njyewe. Umwaka ubaho. Ntabwo umwaka umwemera. Kagara umwaka ubaho. Umwaka se. Oya ahubwo habaho biterwa yawemera gute kandi awufite. Biterwa n'icyo bita umwaka. Ishabarike ahubwo wenda. Mwazo urarakungana kuri atari umwaka. Ariko ni umwaka nawubonye. Nibaje. Kora feri. Naso yakororinga bagomba korora inkwavu. Uratangiye bakureke. We niyiga gusa ariko byo kubanga zakorera abandi. We bavuga gute? Hari igihe umusazi nyine asara akarigwaho to. Ntabwo nkwise umusazi. We nushaka nta muntu utari umusazi. Navuze wa wundi. Bitandukanye. Ariko Madrid Buraka we yagiye. Niwe pire original. Naribi. Kuko ahorana agahinda, avugana agahinda, wagira ngo wararuye. Niyo mpamvu ucanye imbabura yiwanjye. Agarutse ibitumbara yaje. Nyamabura atekereza. Usebeje abantu batekereza. Natekereza se wa mutima. Oya aricyo nshaka kugeraho. Ndatekereza. Mubaje gutya kugera icyo nshaka kumubaza. Ndatekereza cyane. Uratekereza. Kigali News Channel. Stay connected, stay entertained, and stay inspired with Kigali News Channel. Iki cyuma ko wagira ngo bagikiza ku ngutizi. Nuko inguti ibihari. None se uyu nguyu? Ese ko mbona ahubwo kugira ngo ibyo bintu haya uretse gato. Ariko nyama murimo muramureba hano ibintu arimo. Ari nshonje bana. None se ntabwo uriye? Ibihe. Ese nyama. Amashuri make urayemeye, ibirayi niwo bihata. N'ibitoki. Ibitoki niwo bihata. N'ibitunguru. Ariko rubanda bari umuntu ayesha afata inyama mbisi araziriye. Arengeje kurya uti inyanya mbisi. Rubanda murakomera mani. Se ubuhumeka ute? Nanjye ubwo nibyo binyobera. Umuserebanya urawuzi se? Ne uhumekeramo unuzi. Ndavuga ngo muhumeka ate? Noze ndimo ndahumekera kuki? Nyura hano rata twicare twikorere utuntu twacu twipohera. Ahubwo araza no kunywa ubuto nitureba nabi. Oya ubuto nabwo arabunywa. Mu mavi. Mu mavi? Sha. Ubunywa none. Cyo turyatira muke. Hari amasafuriya hano. Kanya nagongera kubibaza. Ubikize. Wabonye uko yicaye n'ikagiye no kuzikata, kanya nagongera kubimubaza. Wamfasha ukakiramo amazi hanura? Fatasha hano ni wawe uborekera mwana naduhekaga. Amazi se ni igiki wabuze? Ariko Madrid Buraka hano banza ari iwawe. None se wowe ahantu uba si iwanyu? Oya no kuvuga ngo nyine bagaragara ko hari iwanyu ha kera. Na sawa? Bakaba barapfe bakagusigira. Sawa? Ese ushatse kuvuga ko nta bushobozi bwo kwigurira iwe cyangwa kuhatunga? Ko ari umuntu wamwemereye intebe katajya kuzizana. Njyewe se njyewe ni gutya abagunda rutoki ntabwo ibyo bijya bimbaho. Ariko umuntu uramuzi. Hari ikintu uri gukenerewe Kagara? Mbobwo no kuvuga ngo aracana ikindi cyuma ariko. Kizana. Bazana ikindi cyuma. Cyo kudashakara. Kino gitoki ni injagi, umewe icyo nitahanira. Hari umurima rwose. Usabiriza. Nanjye ariko niko ngana. Bikwemera gusabiriza. Se ubwo mu ishene byari bimeze bite? Byari gutya. Urabona umunyamasomo ari mu bikiza. Ibyo se birakureba aho inkandagira bitabo zijya zimenya. Kagara afite nk'amezi 5 yari amezi 5. Njyewe ni ukuvuga ngo reka nze ngusubize. Uretse banza arangize amasomo. Subize kuri WhatsApp. Nze ngusubize. Je natangiye mana. Kandi yo narisoze leta kiraho kabisa. Ubwo icyuma kiri he? Mfasha gutya nze nkizane. Ken. Ari gutura mw'intuza. Nyamabondo. Buze cyane Madrid bra ko bangora warakakigara ku mutwe abanyabugogo ubu ntabwo uzagaruka mu mujyi. Ukora iki? Ese ubwo ari njye nawe ninde waje ahantu reka nze n'icyuma rata. Ariko sinzi akantu karimo karandya. Urakazi. Buze Madrid bra wamaye kuri bari nk'inywera. Yani jini. Isi hose. Ikitabuze mu toki. Zana icyo cyuma nkwereke. Kambanze. Wa mutipe utakwemera rwose nyese mbona ko ari n'ikibuga. Nashaka byanyibutse kunyemera n'itegeko. Ko ya si itegeko kubera ko buriya no kuvanga buriya nishyira kugira kuko mwaratangiranye waracyarya iwabo uwizi inanga wihangira imirimo. Yajyaga avanga zaguha intebe cyangwa isanduku ahubwo niwe bikwiye. Aho se gushimira mwiriro. Ubu se oya hose nagezeyo. Ubu se wagira B1. Egora. Mugani iki cyuma mu gihe. Seza karimo karandya. Zana icyo cyuma nkwereke. Koresha ikibofu. Cyakoze ibi byuma ni ibyawe koko ni iby'umuhanzi. Yose iyo ni mikrofone. Kabisa ni mikrofone kabisa. Kagara. Uriya vango yaguha intebe mbonye nta hano wazishyira. Inzu yose yigize studio. Intebe waziterekaye. So gusa nongeye kwishima mani kuba nongeye kugaruka aha ngaha wa. Uzongera unagaruka. Ewa fresh sana kabisa. Nyamabondo we ni ibiryo nyine. Hari utuntu turi kumurya. Hari utuntu turya kandi usanza no mu mutwe. Cyangwa iwanyu muraroga sha. None se twebwe ko tutaturya. Nuko nta mubiri dufite. Nose urabona uriho wowe. Urabona uri umuntu. Sawa sawa. Uzi ko usigaranye umutwe gusa. Banza urye. Banza urye. Ari nka kera udatuye inaha nagira ngo mugo. N'imbere y'Imana. Reka se. Nuko nyine unywa B1 wariye utariye waba warasaze. Hanyuma wowe suka. Ariko se we. Chamuramani. Ndi kurepeta mwana mu kanya ndi gukora indirimbo yitwa se uracyafata we. Ubwo gusora miza abandi. Uzabase. Baririmbira magapera no kubyo aririmbaga. Wowe se utanga amafaranga angahe? Cyangwa nawe umeze nka Kagarara uri ibiryo. Cyangwa nawe umeze nka Kagarara. Ugiye no kurya ibindi. Unyweye B1. Urashakuje. Ntuzi bwo koko nyine. Oya reka tujye tuvugira. Ari ibintu tujye tuvuga anatonoro nk'umuntu wakoze akazi ko mu rugo. Ibyo ni ibyawe. Yasa kujya ntago dore abantu bari. Ikintu kirakiranye nire cyose. Mba nkizeho kuko nabaye ahantu umuntu umugabo wifuza irindazi. Kwifuza. Umuntu umugabo wifuza irindazi. Kwifuza ariko nanzi ko ari icyaha sinzi. Oya kwifuza ntago ari icyaha ahubwo bitego kwifuza no kwifuza umugore wundi. Ubwo bamuguhaye bwo ariko se kabagore bajyaga bavuga ngo ndabyibushye cyane nta kantu mfite. Kagara wowe ufite ikira agaki nyine byerekeranye n'iki n'iki uwo washaka iki n'iki ni ibiki iki nabivuga nabisobanura nyine no kuvuga ibyo bintu ntago nge mfite umugore mu minsi yashize yaragenda avuga ko ntashoboye imirimo yo mu buriri kubera ko nko gusasa nko gusasa cyangwa se ntago nari nshoboye kumurongora. Biba ngombwa ko nsanga yazinze ibintu nsanga yagiye. Mwabona bati kuki wagiye tenasanze undisha ubuzima. None wowe uzacaka bizagenda utabyemeraga waje kubyemera. Njyewe se iryo ni ibanga ry'akazi dukomeze. Oya ntago ari ibanga ry'akazi. Nose urayigira we. Iryo ni ibanga ry'akazi dukomeze. Wowe ifite ko umugore yagiye. Nose waba udafite ukasha ureka garagaza. Ubwo ni ibanga ry'amashuri. Nanone. Ashatse nka mushiki wa Madrid Black. Njyewe nta bashiki banjye ngira. Wavutse uri umuhungu. Aho ngaho Bari kuba basa urashimba. nabi. Ntabwo bari kuva mu rugo nabo. Ndamufite. Ahubwo nabyaye abakobwa, Ama G The Black, urabona bazabona umugabo. Njya mbyibaza, Yo. mfite abakobwa babiri. Uze kuba uri gukata inyama. Ni njye apuza. Ahubwo Kagarara wajya ngo zimwe arimo gutekereza. Ni ukuvuga ngo iyi B1, iyi B1 uyicunge amabondo. Biwa ntabwo imeneka. Amabondo, dore ndabona ibintu bikomeye. Yenge, birakomeye. Cyakoze iyi biwa iryoshye butunda. Ajya kuvuga ijambo ribi ridakoreshwa. Ariko kuki mumeze gutyo? Ese ubwo wakata zikazarangira? Eh? Gukata se? Icyuma, ahubwo nuko ndi kumva icyuma nacyo ubwacyo. Cyabaye icyuma. Sisa, duhe ku muriro dushyira ku muriro mani twitekere. Hari ibibiriti, hari n'imbabura n'amakara byose. Naduhe ku muriro nyirizina kugira ngo bihite byihuta, dushyire ku mbabura. Umuriro nyirizina ni ibiki? Mwageze kwa Ama G mu buriki. Vuga ibyo ushaka barazana. Oya, cyakoze agiye kintu mushima nubwo kare gakiri karakamaye. Aha. Akavange. Undi ugiye no guteka indi. Ariko ibyo byuma ni bicyane. Ibyuma nyine biragoye. Uriya muniga yakoze, yarabukoze koko. Narabukoze nyine. Ndakubona. Ariko Ndakubona. Ama G nawe wagufunga. Umfungira iki? Kubera gufunga nk'umwaka. Nakoze iki se? Urumva ikintu abantu bifuriza abandi. Oya, ntabwo mbikwifurije, mba nkugiriye neza. Neza yo gufunga. Wowe wabonye imiyihe se? Iki ngiki twacyitaga ikimane. Mwahise mukita iki nyuma yaho? Ubu ntabwo biracyabaho se, nyisanze iwawe. Kandi ukibonye hari n'ibyo twitaga nk'ibigoryi. Ibigoryi ubwo ni inde? Oya, ntabwo ari umuntu. Hari niho bazanaguhamba warabimenye. Nibyo, ariko kuki wifuriza abantu ibintu bibi gusa? Ntabwo mbikwifurije mani, ese ntuzapfa. Nose ubu kuki batahaguhamba? Ndetse n'ubutaka mfite. Aha. Njyewe ni ukuvuga ngo nzajya muri rusange. Ibyo bintu baravuga ngo ibuye rimeneka urwondo rugisukuma. Okay, yes, reka tubanze tugane. Urumva umeze neza, Kagara? Mbona ukuvuga ngo meze fresh, meze neza. Shima Imana, nta kibazo mfite. Iriya mani iyo uri kubona nyine ibintu byose bigenda, ni wenda ntabwo navuga ngo 100% ibintu biragenda fresh, ariko bike muri byo birimo birasagise nyine birimo. Nta kintu ushinja Imana. Ntacyo nshinja Imana kuko meze neza. Nose ubundi ndimo Imana ndahumeka yayishinja fresh. Ntacyo pe. Ubwo nturi mu bavuga ngo ubundi wayikura he? Yose ko uyu ubundi ataremwe, yarabyawe. Ufite sose, ufite mama wese. Yego. None se? Okay. Hanyuma wowe se? Urakoze cyane. Ubwenge bwawe tuba twabubonye. Kabone rubi. Ngaho umva ibitutsi wa mugani, ahubwo nkawe nimba umufite. Wabumvishije. Hano abantu uduki twamaze, dore nako kugiyeho. Oya, ko adataka. Oya, Aya, buretse. Akomeye None kubi. se uri kumwumvira akantu kamugezeho? Akomeye kubi. Ase ubundi erega Ubwo Oya. biragaragara ko wowe woroshye. Natureka twirire, n'ubundi ntabwo twakumara karega agasimba kagiye kakurya, n'ubundi Se ubundi ntabwo reka washira. nkubaze, nk'uyu nguyu wenda tuvuge ko bagurisha amatungo, abantu nyine bakabafata nk'amatungo, uyu muntu yahomba da? Nyamabando ntabwo yahomba kereka yari isombe. Isombe ituma umuntu adapima se? He, yagitamisi, yagitamisi. Ituma umuntu adapima. Yari isombe. Cyangwa se ikintu kidapima. Yari isombe yagura make imwe ya myumbati kuri bya biboro bya gitamisi. Ase Kagara, wajya umbabarira. Eh? Imyumbati yica nabi cyane. Buriya, gitamisi yakwica umuntu uwo ari we wese. Oya, ntabwo ari uwo ari we wese. None se uri Ama G wowe? Yica uwagombaga gupfa. Wampinduriye izina se? Ntange ubwo ibyo uri kwibaza ni mu bundi uceceka ikibazo cyawe, nawe uravuga ukavuga ukavuga. Se ubundi ikintu ngiye kukubaza, Navuze umva. ngiye byimba. Ngiye kukubaza wowe uriya. Yongeraho diregiteri. Sawa, deregite. Ako kantu. Ubundi nk'ikintu cyitwa nko kugura imyenda ubigenza ute? Ufite umudizayina? Ubusa, nambaye ubusa. Oya nyine, ukuntu ubigenza. Njya ku isoko, ntura isoko rya Kimisagara. Nari ngatangaye. Ama, Yo. Hari ibibazo ufite kuri Kagarara nyuma ya cya kiganiro wabonye? Oya, Kagarara nta n'ibibazo umuntu amugira, ahubwo ibisubizo. Yego, ni ukuvuga ngo njyewe nabonye Kagarara kuva nabona iriya ntebe ibumoso, byanyeretse ko legend aba ari legend. Legend aba ari legend. Oya, ifata. Tujye twemera. Noneho mbona n'ukuntu werekana ahantu uba utitsimba nk'abandi bantu bari aho ngaho. Hari abantu uzi babayeho bitsimba mu atashobora kukwereka ahantu. Ahubwo se uretse twe bose ntabwo ariko bimeze. Ntabwo yakwereka kereka atiye nk'imvumo. Njyewe se ko mbazana mu mwobo mbamo? Umwobo biragaragara nta kibazo. Ubwo nawe niyo mpamvu navuze ngo uretse twebwe, nawe urimo ngo wari wikuriyemo. Uretse twebwe. Yes, rero ikintu cya Kagarara namukundiye ni uko ikintu cyitwa knowledge cyangwa se spirit, ntago ikintu cya mbere ashyira imbere ni ishuri, kandi ibyo nibyo niko kuri. Atize yabaha uyu ntiyaba umukarani. Ubuse wamuba gera mu mukarani mfite ibitugu babyumvije. Kagarara atize inde. Noneho tekereza ko wowe umva uretse gatoya ibibazo uko abayeho, tekereza ko waba umukarani, umva nyine nkusobanurirewe. Abaye nyine. Tekereza ko waba umukarani ukoreshwa na Kagarara. Yego, ariko atarize agomba kwiga nyine. Hari umuntu wanditse comment wa mukanda nzugi naramubonye. Ariko se izo nyama mwarekeye aho ngaho muri mu magambo gusa. Erega amagambo niyo dutunze. Reka nze ngwereke ikintu tuzishyira mu gitoki. N'umubondo we buretse we. Ndakwiyamye ugenda shonje. Reka tugende tuvuga. Uriya muntu bamubwira iki nawe turi busubire ibintu yavuze. Ni ukuvuga ngo uriya ni inkandagira bitabo, ni nako zikora, ni nakabyumva, nikabyumva, niko wenda atazi skills za z'umunyeshuri. Mwarimu umuntu ukubwira ngo ubundi uriga mu biki, nta nubwo ari Kagarara wenyine twagiye ducibwa intege n'abazima barabibabwira. Umuntu waguciye none se ntago ari muzima? Hoya nyine n'abantu bazima tubare nyine ukaba kumwe wenda tuva ngo dukosora imvugo nk'abantu. Njyewe tukikuza navuze ngo tugerageza, ni ukuvuga ngo ubundi iyo ugiye kuvuga ngiye kubaza ikibazo kimwe mbabarira Kagara. Hari ikintu kimwe kuri iyi si ya rurema kivunana, gusohora ijambo, ibyo ni biroroshye kurisubizayo twarangije kurita. Ariko aho nambabarira, ariko riba ryasohotse, none se waretse mbabarira nturisohore? Iyo mbabarira uri kumuriyashakira iki? Biragaragara ko mwende muri muvuga gusa mutogota gusa mudashyira ibintu bikorwa. Izi nyamara zimaze isahani ngaho zikate. Ngiye nzikate zigiye gucana imbabura gitse zishyira mu gitoki. Sawa narebe rato twikomereze. Kana kantu bakita B1 n'akanyabugabo. B1 gin ku isi hose barayizi cyane, barayizi. Noneho ikintu cya danger nuko ikintu cyitwa ngo gusohora ijambo no kurisubiza inyuma bivunanye kurusha gutekereza kurisohora. Nshobora kukubwira ngo wakigoryiwe, biransaba ko haza kuza mbabarira kandi narangije kuri kubwira. Rero abantu bajye bamenya amagambo bavuga, bamenye ibyo batekereza. Tuvuge ko turi no gukata inyama ngufashe. Mfasha ntare. Mfasha. Urumva rata Kagara. Ni wowe ubangamye. Bo nakuvuga ngo ama niza kiriya cyuma dutyaza. Iriya yego. Nushaka umbwire nkuzanire ntuza yindi utekeraho. Nukuvuga ngo iriya comment ukiyisoma wayisubone nahise mbona ko abahetazi Imana. Nukuvuga ngo kuba narayibonye. Naye namuhamagaye urabyibuka guhamagaye. Nukuvuga ngo ubundi tukigera kuri ino si tukimara kuza. Ukimara kuvuga ngo nje nageze kuri ino si sinegezeho. Witeguye ubundi gura n'ibintu bigiye bitandukanye. Mbere na mbere yuko haza abakunzi haza abanzi. Hari n'abantu baza ari abakunzi bakarangira ari abanzi. Abo bantu n'ubundi baba baratangiye buriya ari abanzi, ni uko baba baza bijijisha. Ukatana. Eh? Baba bijijisha se. Ni uko baba bijijisha. Ama Mwumva. Aho urabeshya. Hari umuntu wigeze ukubwira ijambo na n'isaha rikigukorogoshora? Barahari benshi. Hari ukuntu ushobora Uheruka akubwiye iki? Uhagaze gusa. Mwiruka yambwiye ko nta hantu nzigeze, kandi nawe ntaho yigejeje. Yabwirwaga n'icyo ushaka kugera. Ndabizi se, wenda naho nagombaga gupozinga. None se waretse amagambo ndetse niba uri umusore wajya ugahacana nawe. Hasi nyamabondo kuko wowe. Ubundi nyamabondo bivuze iki? Nanjye sina niba ari ikinyarwanda. Niba ari ibikeri rero. Kagara. Ibi bintu ko wagira ngo ntabwo ari ubwa mbere ubikoze. Ibintu. Rega mbageto man. Mbageto. Ibi ni ibintu bye. Ibintu byo gukata akaboga usanzwe. Yo gukata akaboga nsanzwe mbiziho. Ariko se reka nkubwire gato. Ni gute waba uba mu buzima bwa buri munsi udashobora kwiyeranja mu buryo bumwe cyangwa ubundi? Abantu bari bari kunkiritika ngo turya ngo inkoko ngo twenyine, bo baziriye nabo bahwana bari. None ubu ngubu tugiye kwirira inyama zisanzwe, nacyo kigiye kuba ikibazo. Ariko narababwiye nti nta mwanya wanyu man, nta mwanya. Comment zanyu turazibona. Kowe kora subscribe ugiye kujya ubona ibiganiro hano kuri Kigali News Channel, sibyo rata? Niyo gahunda man. Kagara nawe ikibazo dufite ni ukukubona kuko ukora muri weekend. Nyine njyewe ko tuzajyayo nyine nose nk'uko mwansuye, ariko kuki abantu bikunda? Ahubwo wowe naringiye kuvuga ngo urikunda, ariko ibyo ngibyo tuzajyayo ntabwo wikunda se gute? Ngiye kujya kwa Kagarara nta ribi. Ngiye amarembo iwanjye ahora afunguye kabisa. Amarembo. Kaga nawe usigaye wumva nabi ko nari nzi kuri mu bantu bumva neza. Wagira ngo ni nyamabondo. Nyamabondo. Kuva nabira nibwo bwa mbere mpuye n'umuntu nkuriya. Nahuye n'abantu benshi ariko nanjye uriya ni umuntu wa mbere mbonye. Ntabwo wamubonye. Ubundi wahuraga n'abakizi. N'abakanda. Abakanda se. Abakanda nzugi. Tuba tubaza mwami. Mbonye noneho mukora nzugi. Umukanda nzugi, umuntu w'umukanda nzugi byagenze gute? Umuntu uzusonasona buri kanya. Avuga ati ubu ntibarabyuka akagenda akagaruka. Nta fire. Se ama. Umwakubaho. Ntabwo umwakumwemera. Kagara umwakubaho. Umwako se. Oya ahubwo habaho biterwa yawemera gute kandi awufite? Biterwa n'icyo bita umwako. Ishaba rike ahubwo wenda. Maze urarakungana kuri atari umwako. Ariko ni umwako nawubonye. Nibagiwe. Ahubwo ntumpere umwako. Nawe umenye uno munsi ntabwo nari nkuzi tu. Ntabwo najyaga mwemera ariko uyu munsi we nawemeye burya kubaho. Buri umwakuba. Umwakubaho nawubonye. Ntabwo nari mbizi pe. Ntabwo wubonye. Kuko nazanye nawe. Umwakubaho. Hera kuri Madrid Buraka wari ufite w'umukecuru. Ikintu cya mbere nuko twemeje kumwakubaho. Kandi icyo nzi cyo wabibonye. Aho mura yawe ubonye bazanye. Batwazanye. Bazanye nawe. None mwana ikintu kibaje wagira ngo ibi bintu ntabwo byaka. Nose si wo mwaku wawe nyine. Wari wica itungo? Njyewe. Uzica itungo. Nari noroye inkwavu mbere. Woroye inkwavu? Nkiri mu cyaro. Ukora feri. Naso yakorora inka bagomba korora inkwavu. Uratangiye bakureke. Nagutera umwakurata. None Kagara umuhaye n'isosi n'amata yahitamo isosi. Kubera nyine ntabwo Kagara yakorora inka. Nyamabondo mana yanjye. Nyamabondo yakuzonze. Nyamabondo yanzonze noneho bwa mbere mbonye umuntu mu kiganiro nzonga. Nawe imbabura yanze gufata. Kagara. Ni kintu kimwe ukundira Amaji? Man, ikintu cya mbere nkundira Amaji tu nyine atandukaniho n'abandi. Amaji ni umuntu uri humble man, sibyo? Ntabwo ari umuntu ngo wenda ngo you know I'm the superstar. Wenda ngo ngende, wenda ngo nigire ngo umuntu ngo uri hejuru ngo urenze amaji. Iyo washatse ko muciringa muraciringa, nta bintu biba birenze nyine. Ntabwo afata ubuzima ngo abushyire ngo ku rundi rwego. Ni ukuvuga ngo niba ni urugero, hari ukuntu man uba ufite hari ukuntu uba ufite 5000 ugashaka kuba nk'umuntu ufite 100,000. Amaji wenyine yego atari ba nyabo yego bijya bibaho cyane man. Gusa umuntu afite nkura umuntu aratebeje kandi mu by'ukuri atebereje ku nkovu nishaza nose wumva ibintu umuntu aba avuga ugahita unamenya ngo uyu muntu byanze bikunze ubuzima bwe bumeze gutya. Nese Kagara ntabwo watekereza ko umuntu ubayeho buriya buzima bwo ku ngubu nkaza gusura wambaza wambwira ngo turye nkabwo ndahaza kandi nshonje, sibyo? Ntabwo utekereza ko ari ikintu nyine cyiza cyo kwihagararaho muri ubu buzima, ariko kandi ushonje urumva ntabwo ari wowe. Ni ukuvuga ngo nkaza nkavuga ngo umuntu aravuga ngo akaguheza ibiryo, sibyo? Akakubwira ngo ati ndahaza, ati ndahaza. Ni ukuvuga ngo ukuntu biba bimeze mugani nk'uko amaji abivuze, uwo muntu ari undi muntu kuri ariko neza ntabwo aba ari wowe. None se hari ikintu bitwaye kwihagarara wamereje ibitunguru aho ngaho? Gadi reka nkubwize ukuri, reka bahite nguhereza urugero gutyo rwumve neza, sibyo? Njye nizaba ndwaye mu nda ngashaka umuti wo mu nda kugira ngo abantu batamenya ko ndwaye mu nda, ntabwo nzanga uwo muti. Njye nzava ko ndwaye mu nda bampereza uwo muti, none njye gupfa ruko nduza umuti. Na mu YouTube se bantumyeho ngo ama amafaranga ngo abantu bankunda, noneho yabona bayamuhaye agahita aza akavuga ngo abantu ngo babaguriye inkoko ngo kugira ngo turabakunda man. Ibyo bintu se byarabaye nase ngende kukubeshya hano mfashe Imana. Ikihe kintu ukundira Kagara? Amajwi avuga ko umuntu warushye. Nararushye nyine, none se wowe wigeze unduhura kugira mu nyuro ngo wajya uvuga neza. Ninjye uri kuniha noneho ngiye kugukatira ibitunguru noneho wowe uzajya ushita, sibyo? Urabibona hano mfite ukubita agatunguru. Ese kubera iki gitunguru gifashe iki ama ubushyizemo hagati? Njyewe nkunda igitunguru cyokeje kabisa. Wabibonye sasa? Uri kubibona? Ubu ngubu hano twahita dukora feri. Gadi wabonye ibintu tugiye kurya ngaha, urimo urabibona gute? Ni ubwa mbere pe gutya navuye ku ishuri, abantu banabimenye, navuye ku ishuri nje kureba amaji. Navuye ku ishuri nje kureba amaji, ariko amaji rero nawe cyagiye dukora ikiganiro ubwo navaga mu rugo. Ari mu bantu bakirebye, nako niwe muntu wa mbere wakirebye ampamagara nkumbuye Kagarara nanjye. Njye naramukumbuye Kagarara, nari nkumbuye hano hantu mane biriseye kandi tayari aze mubagira ihene hariya. Kagara wabibonye noneho? Yego. Ubushize tuza twariye inkoko. Cyagiye kabisa. Urana nk'iki kiburushete muri mu mahoteli agiye akomakome. Kiba nka bitatu. Ubwo naciriritse adakomeye cyane. Nawe rero ukora gira nkwereke utuntu tugiye kwikorera. Hari uburoso buri aho ngaho buntize, ubundi uhita utera utuntu tw'utuvuta. Nubonye yaka. No gutomora inyama ni intambara. Kwamenye ko nakoze siporo. Wazanye ndakakwereka. Ariko bamugani. Ngenda ashaka gutegeranya amabondo na Kagara. Kagarara pompage ari buterura ziteranya. Wawe. Mbega nyamabondo. Uyu ngo yakoresha mu mutwe man. Pompage ari bukoreshe. Ono uzi none amaji kugira ngo nsuzugure nyamabondo. Reka tuve mu mutwe dukoreshe no kuby'umubiri. Kuko nyamabondo pompage. Ubwo nyereka mu ankubite ingumi 50 konde. Nta kintu kindi kize. Murajya muri siporo uvuga yuko ukora siporo zirenze. Siporo. Oya, akora izihe ntiyamenya kwiruka, icyo ni icya mbere, arataruka. Nyine pompaje we yatera niwazi. Ni pompaje. Niba wowe wumva wiyaminiya. Pompaje yatera. Utera neza ari butera. Ntahanganye n'intare naho ndahanganye n'ingurube mwabantu. Kagarara. Aho ngaho uvugishije ukuri kwinshi. Ashizemo ukuri kwinshi cyane kandi si ngombwa. Ariko ni no gusebya itungo ibyo bintu uvuze ni hari aho bigera bigasaba ko ubwo ushatse kuvuga ko ashaka kuza kugira ngo none se nkurambagize nkorore ubundi umeze bisa nabyo. Urumva Kagarara afite shyira akantu ama hari nk'umuntu urya brochette ariko ku kabari honyine, sibyo? Kandi wa mugani ejo bundi twari turi kuvuga ku buzima bwa 4 n'ubuzima bwa 40. Tubwire harimo iriya tandukaniro kuko ngiyo ku kabari ngo yokejwe n'umushefu, umuntu wabyize. Inyama yo eba ari inyama n'ubundi, sibyo yatekaga. Ubu ngubu ushobora kuza ugashaka Kagarara. Icyo ni kinini singiki gade n'ubundi nta kirega wamara niko ga. Hari ukuntu nk'ubu tuvuge ko Kagarara aba ari ku ishuri, ni ukuvuga ngo niyo atabona akazi hari akantu kamudefanda. Oya, akazi ko ntazakabona ariko azikorera. Urumva aba bantu nyine baba bafite icyo gitekerezo. Yes, ibyo no gutega umuntu iminsi. Nose uko wize neza uragafite kuvuga akazi karabuze, we niyiga azihangira imirimo cyo kuvuga azakabona azagakura hese nabizi butare barakabuze bagiye kugashaka bigenda nabyo ni igitekerezo cyiza. Gusa baravuga ngo nta muntu uza we umusazi nyine baravuga ngo nta munyagara w'ikaramu baho. We niyige gusa ariko byo kuvuga azakora abandi. We bavuga gute? Hari igihe umusazi nyine asarakarigwaho tu. Ntabwo nkwise umusazi. We nushaka nta muntu utari umusazi. Navuze wa wundi. Bitandukanye. Ariko Madrid Buraka we yagiye. Niwe pire original. Naribi. Kuko ahorana agahinda, avugana agahinda, wagira ngo wararuye. Niyo mpamvu ucanye imbabura yiwanjye. Kuyicana. Iyo uyireka. Nukubura uko ngira. Ugiye kurya kwa munyagahinda. Kwa munya ukoze shamana ko ufashe cyangwa ni se gahinda. Arabiryana agahinda ubwo. Ko piwa inzima zira piwa nanjye mana yari Bimaze iki kurya ibiryo bitamamarira? Nyamabongo. Jye nkuko buriye ntago njye nakwivumburira ibiryo. Uzigize nk'Imana nkize nyamwana nk'abagura amagambo mukazireka. Nasi nasi ni nyinshi. Nyamabondo nta hantu ushobora kugera bakaguhereza ibiryo ukabyanga. Erega ngo yishukuze. Yishukuze nyine. Ari hano? Ahantu ushobora kugera bakaguha ibiryo ukabyanga ukihagarara nk'umuntu w'umugabo. Ntabwo bishoboka kuri Nyamabondo. Oya none se ubwo twaba dupfa icyo abo bantu. Aje ahunahuna. Cyatuma ngira. Yagize kugira ngo ari cyo kiba kimuzanye. Njye no kuvuga ngo kubanga impamagaye. Mbanze ko harimo ibiryo cyangwa akazi. Setu nta bindi bintu. Kuvuga ngo umuntu aguha ibiryo ntaguhembe nta kibazo. Baraza kuri biwane yanjye ndetse mbere. Icyo nabonaga nako turi kumwe. Ngirunge ugendana nawe se. Kagara. Ya. Wowe niziye twinjiza nyine ni iki kintu ukunda cyangwa ukunda ikintu nkunda numva nkunze mani. Rero njyewe sinzi tu hari igihe nyine kubisobanura bisaba nyine kugira gute kuvuga ngo ibi n'ibi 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 n'ibi, ariko njyewe ubundi mani nkunda umuntu umpa amahoro kurusha ibindi bintu byose. Gusa usobanuye iki? Wagira ngo mvukana amahoro niwo uyiha. Amahoro niwo uyiha umutima no mu mutwe. Ukabona ntabwo uzabura bayakubuze. Ama kuki uvuze ngo wagira ngo avukana ngo muravukana? Njye ntabwo umuntu nsanira ubugoryi mu buzima bwanjye. Ese ubugoryi buba bumeze gute umuntu umuntu uzana nyine ibintu wumva bitafitemo wenda meaning mu mutwe we nyine ukumva ni ikintu cy'ikiromborombo kiraho cy'ikiduma, ukumva nta bitekerezo, ni ibintu byo guserera gusa, ni ibintu ahubwo nizeye ko nta muntu uri kuvuga. None ze ndi kuvuga ihene. Oya se katamvuga njye ko nahita mukura amenyo. Yes nkuvuze ariko burya ngo utera ibuye. Ubundi wowe no kuvuga ngo ubundi hari ibintu bitatu umuntu yishe. No kuvuga ngo utera ibuye. Ava ngo ubwira Madrid Black. Umuntu Abanzi barabagendana, umuntu agira abanzi batatu be ku giti cye. Yego rero umenye abo banzi rero kuvuga ngo wowe iyo wirinze ukabakoresha neza, wowe ugendana ku giti cyawe. Ku gifu nyine Ku giti nta cyawe. bundi bwenge. Urakoze. Urakoze cyane. Kagara n'ubundi nta muntu wakwima amahoro. Ndi gukina. Ari muri desikoresha. Asubiye agasanga umuntu yayiriye. Desipure niba mu nda. Kagara. Uyu munsi rero nabwiye Gadi ndavuga ati uyu munsi ndarya inyama zokejwe na Kagarara. Gahunda barayizi. Kagarara nawe nabaye nkimubwira ibintu by'inyama ahita ambwira ati cicika. Njyewe. Nkoreye ahantu. Kandi mwavuga ngo ntago baje kurya. None yaje no kumara. Yava ngo ntago aje kurya. Ko aha ingingo yo kurya igezweho. Ingingo yo kurya ugikubita ku ngingo yo kurya. Nyamabondo ahita azamuka mu bicu. Yaje arya. Ahita atangira kurya dushita. Ariko reka nkubaze. Ubundi nkubaze ikibazo ariko ntubifate nk'ukuntu. Oya kubaza kose je nta. Ufite nk'ibiro bingahe? 130. Urumva ushaka kugira nka bingahe? 50. Gitanu. Biracyari bike. Biracyari bike. Mwese muri mwese rubintwaza. Sha nawe ndi kubona ntazi sinzi. Karuvanga Amag The Black bo ntago wabyibuha. Ukageze mu myaka Amag The Black reka ni mukuru. Hanyuma se kucyumva naba umwana. Ntabwo byakunda nyine. Ibyiza ni ibihese. We ikintu mbonye ni uko wiyakiriye. Cyane ariyakiriye umutima no mu mutwe. No mu nda. Iyo nza mvuga byibura ngo watetse agasombe ka kinyarwanda. Sigara aho se wasoromye ugatogotsa ikibazo atarya. Bisaba procedure ndende. Nuze uriye akavange burushete. Wampaye ikiro bavanga urampaye. Ko ari kuri gatabiriye. Nyamara hari ibintu byatuma umuntu adasubira ku ishuri. Buriya bari kugira ngo tore kuma nk'iwende y'utora nk'isafuriya yima. Buriya bavanga kugikoza agashyi. Nyamabondo mereza umunyu hariya Nyamabondo. Nyamabondo kankubwiza ukuri. Ubu ngo I'm back again mu kiganiro. Wowe nari nariyumva. Reka nze bunkwereke. Natuje nakuretse. Amashuri yari yakugoye. Yangunze ubu ndinjiye. Ndinjiye mu kiganiro sasa rero. Cyambere uri tayari? Ikintu ikosa rya mbere wakoze ubone mu buzima. Ni rimwe ku ukimbara ukahita ugira ubwoba. Iyo kosa wakoze. Ubwoba bw'iki? No kuvuga ngo shyiraho hano. Bundi sinzi niba kintu mujya mukunyura kucyumva. Sha mwana nje ko nitekeye agatoki wawe urwara n'izo nyama zawe. Zese wamworoheyeho. Nyamabondo. Yego. Ntitugatinye ibitumbaraye. Utamenye bwabo ntabwo bugira. Tugatinye ibitumbaraye. Nyamabondo none bakubone mbivuge bakureba. Ubwo urashaka kubivuga nkwerekeza akantu. Vuga ati ntimugatinye ibitumbaraye. Umushito ushobora gukora fe. Wambabari ukaza. Uzagirambikaho. Oya. Oya ni ibintu byo kuvuga gutyo nyine. Ibyo bintu. Yewe we. Abantu noneho mbakuriragaho urumva ku nyama. Abantu bakunda kumbwira ngo barashaka kuza kurya urumva everyday nge mpura n'abo bantu bamamagara. Nkuko byaramwe ibi ngibi dukora tubikorera kubw'urukundo ntago ari byandi byanyu byo kuvuga ngo nanjye ngo ngaragare ngo kuri channel runaka. Ndambwira. Agarutse ibitumbara yaje. Nyamabura atekereza. Usebeje abantu batekereza. Natekereza se wa mutima. Oya aricyo nshaka kugeraho. Ndatekereza. Mubaje gutya kugera icyo nshaka kumubaza. Ndatekereza cyane. Uratekereza? Okay. Ngwe kutekereza cyane. None se? Vuga vuba abana, uvuga ibyo uvuga nyokereza inyama zizashiriye. Wamwumvishe. Ubwo aratekereza. Yirukanka. Ako Nyamabondo ashobora kuba muri ba bantu batera amakomenti. Ni Ukimbwira bya bintu nkayisoma ndavuze Nyamabondo arashaka iki kuri Kagarara, kuko yanabisubiyemo na hano atari ko se ubundi wawe shatse ibindi bintu. Nkubwire uretse nkubwire akantu kamwe, ariko bataniranye no kuri ibyo ntabwo nigeze baburetse ariko wabivuze hano. Oya kubivuga ngeze aricyo nemerewe kuvuga. Reka nkubwire sibyo, abantu nkamwe mpura nabo na n'ubu ndacyabura. Buretse manze nkurabure, urumva n'uwo nguwo muraburiremo nawe uko byasa kose ikiganiro azakireba kuko aradukurikirana, urumva ahari hose aradukurikirana, ndabizi neza ntago mbizi gusa ariyizi. Nyamabondo urumva yarabeshye. Urumva ko bari bamwumvishe kandi yabivuze abigusubiriyemo. Nyamabondo ngwino nagira ngo nkurabure abantu bari kureba. Niwe mwana ngwino hano. Hariya wayanditse ntabwo wari uzi nyiricano. Uretse kariya nabonye niba yarari muki siriya nabonye narayibonye, ariko ntabwo nigeze no komantere zayo. Ntabwo nigeze ngewe iyo nsomye iyo nanditse inkuru iyo nshyizeho muri nanditse inkuru. Oya murabure hahita hazaho ifoto yanjye kubera ko nanjye mfite cano. Nyamabondo reka nkubwire ntabwo nabikora, ariko noneho ikintu cya danger se abantu nkamwe nahuye nabo. Noneho nkabo, yes, abantu nkabo nahuye nabo. Urajya kubanjye rero leta ngureze igipangu n'ikigeretseho ndacyahura nabo, ariko muri urabizi umuhigi mwiza wa mbere, umuhigi mwiza burano winjira mu ishyamba afite intego yo kugera gute, yo kugera ku muhigo. Mu Rwanda se mu Rwanda baracyahiga se uzibeshye isore mwe mugore wumvishe bwa bwenge kandi wamubasha kuganira nawe biramvuna, kuganira nawe biramvuna. None se waretse nkazana ya micro-onde tukariho tuzokerezamo cyangwa tushyire ku mbabura aho ushaka ni ahantu hose nje ntari bito bashyire ku mbabura nibwo birabazika. Okay twagiye, ariko abantu nk'aba twahuye nabo na n'ubu turi kumwe na n'ubu turacyahura nabo. Abantu nk'abo nkabonye do aje ariki ndetse waburya ibintu bihiye ukaba bibisi ni paka senga bihiye asemani biriya bintu wakoze byo kurya inyama mbisi. Asi reka nkubaze kuko nje ndi kukureba nkabona nyine ni ikibazo man. Hari kiboro basa cyo mu ishyamba njita nk'ingagi ikinyamaswa ni oye ngagi na ngagi wabisebesha nkukuri nimba reba niyo dusa rero niyo musa kasongo ingagi ntago igira inyama mbisi man. Akanyamaswa bitaga tujye mu gikoni twagenda tukajya mu gikoni.